Urwanda ni kimwe mu bihugu abanyeshuri ba kaminuza Pennsylvania bakunze kwigiraho. Impamvu n'uburyo rwiyubatse kugeza ku rwego rusobanurwa na Geoffrey Garrett, umuyobozi w'ishami ryigisha bya business muri kaminuza ya Pennsylvania. In the current World Bank lists with projections for the next several years, Rwanda joins five other economies. Urutonde rwa banki y'isi rugaragaza uko iterambere ry'ubukungu rizaba rimeze mu myaka iri imbere. U Rwanda ruri mu bihugu bitanu bya Afurika biri mu itsinda ry'ibihugu 12 byo ku isi bifite ubukungu buzamuka cyane. Kuva Perezida Kagame yaba umuyobozi w'u Rwanda mu mwaka 2000, ubukungu bw'u Rwanda rwazamutse ku mpuza ndengo y'umunani ku ijana. Iyo ubirebye neza usanga bigaragaza ko amafaranga umunyarwanda umwe yinjiza ku mwaka ariyo per capita yikubye gatatu mu myaka 15 ishize. Impfu z'abana zagabanutseho 2/3. Kandi u Rwanda rurinda kugera ku ijana ku ijana mu burezi bwa bose, haba mu mashuri abanza n'ayisumbuye. Infant mortality rates have been cut by 2/3 and Rwanda has achieved nearly universal access to primary and secondary education. Wharton School of Business ikaba yaratumiye Perezida Kagame ngo ageze ku banyeshuri ikiganiro gisa n'ikibanze ku kibazo kigira kiti: u Rwanda rwabigezeho gute ko mu myaka 20 ishize wari rwarashegeshwe na genocide? Perezida Kagame yeretse abitabiriye iki kiganiro ko Abanyarwanda bahisemo ibintu bitatu bikaba birimo ubumwe, hakaba harimo kandi ko ubwabo bagomba kwihitiramo ibibabereye, nanone kandi bahitamo kureba kure. Perezida Kagame yasobanuye ko ibyo byafashije mu kubaka umusingi Abanyarwanda bazakomeza kubakiraho ejo heza. Creating an environment that is conducive to doing business. Twihati birebana no gutanga urubuga ku bakora ishoramari. Twitaye kandi ku kintu kirebana n'umutekano wabo w'abaturage n'uha ikizere abashora imari mu Rwanda. Ibyo ni ibintu byagiye byungikana bikadufasha kwihuta mu kuzamura ubukungu. Simvuga ubukungu bushitura abantu gusa, ndavuga ubukungu buzana iterambere, kandi iterambere rikagera kuri bose, ari nabyo byatumye duharanira ko Abanyarwanda b'ubwabo bagira uruhare mu bikorwa by'iterambere. Ikindi kibazo Perezida Kagame yabajijwe kijyanye n'ukuntu u Rwanda rwamenyekanye cyane mu birebana no guteza imbere umugore. What sense does it make in a society umuntu yaheza umubyeyi we discriminate cyangwa umukobwa we? Ntibyumvikana. Byongeye kandi noneho mu Rwanda 52% by'abaturage ni abagore. Ngaho tekereza gufata 52% by'abaturage bawe ukabaheza mu bukungu bw'igihugu, warangiza ukibwira ko ukora ibikwiye, ntabwo byaba ari byo. Aha hazamo n'ikibazo cyo kubaha uburenganzira bwa muntu. Rero twe twabyumvise kare ko bikwiye abagore kimwe n'abandi baturage bose bagomba kugaragara mu nzego zose, bakagira n'uruhare mu bikorwa byose biganisha ku iterambere. In all, at all levels and in all activities meant for the development of our countries. Kugeza ubu 64% by'imyanya yo mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite irimo abagore, bituma u Rwanda ruza ku mwanya wa mbere ku isi mu kugira inteko ishinga amategeko igizwe n'abagore benshi. Mu buyobozi bwa Wharton School of Business bamenye cyane u Rwanda ubw'umwe mu bayobozi baryo, Madame Catherine Klein, yarusuraga ari mu bukerarugendo. Yahakuye amakuru yamutangaje y'igihugu cyanyuze muri genocide, ariko nyuma kikabasha kwiyubaka. Byanatumye hazana abanyeshuri kuhigira amasomo yabo mu birebana no kwiyubaka kw'igihugu kivuye mu makuba.